بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في دين الله بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم إنا نعوذ بك من النار اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وأصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين يكوزوني شيمين بسنجزو بجيزة نبيا الله سبحانه وتعالى أما أورني مجيشاء الله بساكاركم ويمان محمد صلى الله عليه وسلم ونابي ونبى صحببي نبزاكم إذا قولي شرين ويمان محمد صلى الله عليه وسلم وزيزاكم مسلم هيروكا دسبا الله سبحانه وتعالى كناتك يا دشرا مرابو اللهم أمين bavandi mwiturakomeza isomo rijyanye no gusobanura igitabo shurutu salati wa arkanuha wa wajibatuha ni igitabo kitwigisha ibyo umuntu agomba kuba yujuje kugira ngo yemererwe gukora isala tukareberamo ndetse ibyubaka isala kugira ngo yakirwe tukanareberamo ndetse ibyangombwa umuntu agomba gukora ari gusari turacyari kuri shurutu sala ibisabwa kugira ngo umuntu yemererwe gusari turi gusobanura icyakane aricyo raf'ul hadath gutawaza mu somo rya gatatu ryatambutse twarebeye hamwe ibintu bigera ku icumi umuntu agomba kuba yujuje kugira ngo wuvuye imurebe cyangwa se abe ategetswe kuba yatawaza hanyuma muri iri somo rya isomo rya kane ry'ubushize ryari rya gatatu ubu twinjiye mu somo rya kane turarebera hamwe furudu salah cyangwa se fara'idu furudul wudu cyangwa fara'idul wudu ibyo utegetswe gukora uri gutawaza ibyo utegetswe gukora uri gutawaza cyangwa mu yandi magambo reka mbyite arkanul wudu ibyubaka wudu inkingi zo gutawaza kugira ngo wudu y'umuyisilamu yuba itungane ibi bintu bigera kuri bitandatu tugiye kuvuga ni itegeko kubikora nkuko tugiye kubivuga ibi bintu bigera kuri bitandatu byaje muri aya ya Allah subhanahu wa ta'ala iboneka muri suratul maida aya ya gatandatu murongo wa gatandatu mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aratubwira ati يا ايها الذين امنوا اذا قمتم الى الصلاه فاغسلوا وجوهكم وايديكم الى المرافق وامسحوا برؤوسكم وارجلكم الى الكعبين ibi bintu bigera kuri bitandatu rero mu byumve Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yahamagaye abemera Ibn Mas'ud radiyallahu anhu atubwira ko iyo bajyaga bumva rino jambo ngo ya ayyuha alladhina amanu bamenyaga ko hari itegeko rigiye kuza rivuye kwa Allah subhanahu wa ta'ala imma hari ikintu kigiye ari itegeko rigiye kuza ribategeka gukora ikintu cyangwa hari itegeko rigiye kuza ribuza icyari gihari iyo bajyaga bumva ya ayyuha alladhina amanu bamenyaga yuko awamir min Allah bamenya yuko hari amategeko ari kuza avuye kwa Allah subhanahu wa ta'ala iyi aya iboneka muri suratul maida suratul maida ni sura iri madaniya iyo bavuze madaniya ni sura yamanukiye mu mujyi wa Madina yamanutse ba'da al-hijra nyuma yo kwimuka kw'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ikagera Madina nibwo suratul maida yamanutse dore yuko isura ziri madaniya zamanukiye Madina mu biziranga harimo kuba zirimo aya zivuga ngo ya ayyuha alladhina amanu isura yose usanzemo aya ivuga ngo ya ayyuha alladhina amanu ziba ari sura za hehe za Madina zamanukiye Madina nkuko suratul baqara iyo ugiye kuyireba usanga aya ayuha alladhina amanu zirimo ari nyinshi ya ayuha alladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu nzurna wasma'u ni ukuvuga ngo isura rero usanzemo ya ayuha alladhina amanu abamenyi ba ulumul quran ndetse n'abamenyi ba tafsir bagaragaza ko biri mu byo tugenderaho mu kuvuga yuko ayo masura yamanukiye Madina suratul maida nayo ni isura yamanukiye i Madina izina ryayo ni suratul maida yitiriwe imeza imeza ingindi gukoraho impamvu yitiriwe imeza ameza cyangwa se imeza ni lisababi qissati almaida almadhkura fiha nuko muri iyi sura harimo amakuru cyangwa se inkuru y'imeza ya meza ku gihe cya Yesu ubwo bamanurirwaga ibiryo bivuye mu ijuru iyi nkuru iri muri suratul maida suratul maida rero muri aya gatandatu murongo wa gatandatu Allah subhanahu wa ta'ala yahamagaye abemera avuga ati ya ayuha alladhina amanu yemwe abemeye idha qumtum ila salah bisobanuye iki idha aradtum alqiyama ila salah nimumara gushyiraho umugambi ko mushaka gusari idha qumtum ay idha aradtum alqiyama nimushyiraho umugambi ko mugiye gukora isengesho tega amatwi wumve ibyo Allah subhanahu wa ta'ala agiye kudutegeka hayse haza fasilu
ako kanya fa utaqib aba menyi banahu bururi mibaje bayita ngo ni fa utaqib fasilu Mwenyezi Mungu arategeka ngo ako kanya mugiye uko isala kwanza fasilu wujuhakum ngozu buranga bwayo al ghaslu iyo bavuze koza no gushira amazi aho ugiye koza ma'addalak no kuvuga ngo kana shiraho ikiganza ugakoraho fata amazi ukoza uburanga uri gukoraho niba rukoza akaboko ukoza ukoraho niba ruguhanagura mu mutwe ugahanaguramo nta amazi ushyizemo niba ari ukoza ibirenge ukabyoza n'amazi unakoraho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yari yahangagiye kutubwira bino bintu bigera kuri bitandatu dutegetswe koza turi gutawaza icya mbere faghsilu wujuhakum mwoza uburanga bwanyu iki ni itegeko ku cyose uyu muntu ari gutawaza kubera ko Imana iradutegetse faghsilu wujuhakum mujye mwoza uburanga bwanyu uburanga buhera hehe bw'umuntu tulen iyo tuvuze ubuhagarike min manabiti sha'ri ar-ra'si ila adh-dhaqni buhera hangaha sha'ar ar-ra's manabitu sha'ri ar-ra'si nahangaha umusatsi umerera ahangaha umusatsi umerera iyo umera ahangaha ugarukira niho umuntu yoza hereye ukamanuka kugera adh-dhaqnu nakananwa akangaka niko umuntu ageza aho yari koza kumanuka guhera hangaha umusatsi umerera kugeza hangaha kukananwa wa ardan naho ubutambike min far'il udhun ila far'i udhun al-akhar no guhera kuri aka kantu kugutwi kugeza kukandi bimana iki gice cyose tugaragaje yaba ari hano umusatsi utangira kumerera kugera aha n'ubutambike kugeza aha iki gice cyose utegetswe kucyoza iyo uri gutawaza faghsilu wujuhakum aho hose rero ugira gute urahoza abamenyi bakatwereka ko iyo bavuze uburanga iyo witegereje uburanga bw'umuntu buriho amaso bukabaho amatwi bukabaho amatwi bukabaho amazuru bukabaho n'iki bukabaho n'umunwa walidhalik abandi bamenyi bakatwereka ko amatwi agendana n'umutwe amatwi agendana n'umutwe mu gutawaza uburanga bukagendana n'iki bukagendana n'umunwa n'amazuru niyo mpamvu umuntu ari gutawaza bakakubwira ngo mwoze uburanga ukajya koza uburanga iki gihe icyo usabwa gukora n'iki nukoza uburanga ugashyira n'amazi ariko mu kanwa ugacira n'amazi mu mazuru ugapfuna mukoza uburanga habonekamo n'icyo bita al-madmadatu wal-istinshaqu wal-istintharu al-madmadatu bisobanuye iki no gushyira amazi mu kanwa ukayajundika ukayacira al-istinshaq no gushyira amazi mu mazuru idkhalul ma'i fil anf no gushyira amazi mu mazuru al-istintharu no gupfuna ya amazi washyize mu mazuru ibi bikorwa bigendana no koza uburanga no kuvuga ngo ufata amazi ugashyira mu kanwa mu mazuru ugapfuna hanyuma ukaza no koza uburanga uburanga rero ni itegeko ku bwoza uri gutawaza hamwe nubwo mu bamenyi harimo nka Abu Hanifa na Sufyan ath-Thawri n'abandi mu bamenyi babona yuko ko gushyira amazi mu mazuru ugapfuna wakadhalika no gushyira amazi mu kanwa ukayacira ntabwo ari itegeko mu gutawaza umuntu abiretse wuzirakirwa babona ko ari sunna ariko abamenyi benshi ari nayo madhhabi ya Imam Ahmad ari nayo madhhabi ifite imbaraga fima arahu wallahu a'lam kubyo nange mbona Allah niwe wihariye ubumenyi bw'ikirenga nuko iyo umuntu agiye koza uburanga ntabwo asiga mu kanwa n'amazuru byose biragendana kubera ko nabyo biri ku buranga biri ku buranga walidhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala agera aho avuga umutwe yahise akomeza atavuze ibire atavuze amatwi hamwe nubwo umuntu yari gutawaza agahanagura mu mutwe ahanagura n'iki n'amatwi kandi amatwi ntabwo yigeze avugwa muri Qur'an ariko impamvu tuyahanagura ni ukubera iki impamvu ni ukubera yuko n'ubundi amatwi afashe ku mutwe aho rero niyo dalili abamenyi bagendera babona ko nk'uko amatwi tutayasiga turi gutawaza kubera ko afatanye ku mutwe ni nako n'amazuru n'umunwa tutabisiga tubiha ukuri kwako ukoza uburanga rero ni itegeko iyo umuntu ari gutawaza hanyuma icya kabiri cy'itegeko mu gutawaza ugomba gukora ghaslul yadain koza amaboko yawe yombi akaboko k'iburyo n'akaboko k'ibumoso aho ngaho niko ufite amaboko abiri arayoza akaboko gahera hehe akaboko gahera ahangaha ku mitwe y'intoki abayisilamu benshi rino kosa bararikora usanga abayisilamu benshi batawaza ugasanga aratangira koza akaboko agahera ahangaha mu bujana azamuka asize ikiganza wanamubaza rimwe na rimwe akakubwira ngo ni ukubera ko ntangira gutawaza mba nogeje ibiganza niyo mpamvu ntabisubiramo ibyo ntaho biri abamenyi bagaragaza yuko
ni itegeko yuko igihe uri gutawaza ugiye koza akaboko uheraho gatangirira ku mitwe y'intoki ukazamuka kugeza hehe mu nkokora nazo ukazoza ukadhalika ari umumenyi Allah amurinde ni umwe mu bamenyi bakiriho bamwita Salih al-Luhaidani niba ntibagiwe yanditse agatabo akita amakosa 50 abantu bakora mu gutawaza no mu gusari no muri ayo makosa yashyizemo harimo yuko abantu batawaza usanga hari igihe boza akaboko bagahera mu bujana aho guhera hejuru ku mitwe y'iki y'intoki umuntu arahera hejuru ku mitwe y'intoki akazamuka kugera mu nkokora akongera koza n'akaboko k'ibumoso ahereye ku mitwe y'intoki akazamuka kugera hehe kugera mu nkokora nazo akazoza ukora niko amaboko tuyatawaza ni nako amaboko tuyoza iyo turi gutawaza hanyuma mu koza amaboko abantu benshi hari igihe bakora ikosa ry'uko boza akaboko ugasanga mu nkokora ntabwo amazi yahageze neza ugomba koza kugeza ubwo mu nkokora amazi yahageze hari abantu babyibushye cyane usanga rimwe na rimwe mu nkokora zabo harimo imyanya ugasanga batabyitaho amazi ntageremo nyamuneka ugomba koza ku buryo amazi kino gice cy'imbere amazi akigeraho neza n'igice cy'inyuma amazi akakigeraho neza n'ahantu hose hari imyanya amazi akakigeramo akayageramo n'ahagati y'intoki ibi nibyo byitwa isbahu al-wudu ukoza akaboko rero k'iburyo ukanoza akaboko k'ibumoso icyo ni cya kabiri cy'itegeko mu gutawaza icya gatatu cy'itegeko mu gutawaza nicyo bita mashu ar-ras guhanagura umutwe guhanagura mu mutwe iyo uri gutawaza nabyo ni itegeko ittafaqa al-ulama abamenyi iki bose bagihurijeho ko guhanagura mu mutwe igihe uri gutawaza ari itegeko wakhtalafu baza gutandukanya baza gutandukana kucyo bita juz'iyatul masah ni kiye gice gihanagurwa mubo muri bamenyi harababona ko umutwe wose turawuhanagura wose turawuhanagura ari nayo madhhab ya imam ahmad rahimahullah Allah mujirire mubi wakadhalika mu bamenyi harababona yuko guhanagura niyo wahanagura ahangaha imbere niyo wahanagura imisatsi ibanza ahangaha imbere ntacyo bitwaye nabo barahari babona yuko niyo wahanagura udusatsi tungahe tw'imbere nta kibazo muwamenya arabona yuko uhanaguye igice cy'imbere gusukarekera nabwo nta kibazo so bagiye batandukana rero mu bice duhanagura turi gutawaza mu mutwe ariko bose bemeranya ko guhanagura mu mutwe n'itegeko ahubwo batandukana ku gice uhanagura iyo rero bamenye bamaze gutandukana ku bice uhanagura batandukana atari uko uyafite dalili we ntayafite nubwo bishobora kubaho ariko usanga mu gutandukana kwabo bose bafite adilla bafite gihamya ariko muri ibyo byose icyiza gifite imbaraga nahitiramo abayisilamu ari nacyo kiri muri hadithi iri muri Bukhari na Muslim batwereka yuko kana bada bi muqaddami ra'si baratubwira bati bada bi muqaddami ra'sihi hatta dhahaba bihima ila qafahu thumma raddahuma hatta raja'a ila al-makan alladhi bada minhu inwa imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam iyo yabaga ari guhanagura mu mutwe yaheraga ahangaha aho umutwe umusatsi utangirira akajyana ibiganza bye kugeza inyuma qafahu nuko bango ni inyuma ku mutwe yarangiza akagarura bya biganza yari yatwaye akabigeza aho yatangiriye ahanagura nuko bango rero ibiganza urabifata ukabimenamo amazi ukayakunguta ukayarekura hari abayisilamu bakora ikosa mu guhanagura mu mutwe ugasanga arafata amazi akayamena mu mutwe ni amakosa ibi ubukoze ntabwo byitwa masih ubukoze ibyo bita ghaslu koza kandi iyo ukoze ko icyo bita koza ubunyuranyije na wudhu y'intumwa y'imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kugezwa abandi bamenyi babona yuko wudhu yawe idashobora kwakirwa ikiro tukitondere cyane Allah subhanahu wa ta'ala yaravuze ngo wamsahu bi ru'usikum muhanagura imitwe yanyu guhanagura imitwe kwa ntabwo havuzwe wa ghaslu hari itandukaniro ya al ghaslu na al mashu koza no guhanagura muri aya ayigitangira imana ivuga uburanga yavuze ku bwoza ivuga n'amaboko yavuze ku yoza ariko igeze ku mutwe yavuze wamsahu muhanagure guhanagura ni gute dufata amazi mu kiganza tukayakunguta tugahanagura mu misatsi cyangwa se mu mutwe ko hari abatagira umusatsi ni nayo mpamvu hikma iri mu kuba Allah subhanahu wa ta'ala yaravuze ngo muhanagure imitwe ntavuge ngo muhanagure imisatsi nuko hari umuntu ushobora kugera mu gihe umusatsi ukabura walidhalik duhanagura ku mutwe n'igihe hari umusatsi tukawuhanagura tukimwe abayisilamu bi ru'usikum ibani y'abamenyero batandukanaho bamwe bakayita lil ilsaq abandi bakayita litab'idiyya bakabona yuko guhanagura umutwe ari kuhanagura wose abandi bakavuga ko ari guhanagura igice cy'umutwe ariko icyo mbahitiyemo cyiza ni ukufata amazi kuyakunguta ugahanagura ukajyana inyuma ukongera ukagarura imbere ibi ni byo byiza bigaragara no muri hadith iri muri Bukhari na Muslim hanyuma ugahita uhanagura n'amatwi aha ngaha haracyitonderwa usanga abayisilamu rimwe na rimwe bamara guhanagura umutwe
akongera gafata ndi mazi yanda ari bukoreshe mu gwana gura matwi ibingibi no gunyuranya na sunna intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam sunna yamtumenu kwa mazi yahanaguzaga mu mutwe ni nayo mazi yahanaguzaga mu matwi nkuko biri muri hadith iri muri sunna ni abi daud ko intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam ayo yafataga amazi agahanagura mu mutwe yahitaga hanagura mu matwi n'intoki zasigayeho y'amazi bimaana urahanagura gutya ugafata izino ntoki ebyiri ukazishyira mu matwi ugafata n'izi zasigaye ukazicisha inyuma y'amatwi iki gihe ubuhanaguye neza mu mutwe naam icyo ni cyakangaye ni cyagatatu icyakane ghaslu rijlain koza ibirenge mu gutabaza n'itegeko kandi kindi abamenyi ba fiqh iyo bandika ibitabo byabo urebye mu gitabo bidayatul mujtahid wa nihayatul muqtasid no mu bindi bitabo nka al mughni ibn qudama nibindi bitabo nka igitabo cya al umm cya al imam shafi'i muri madhahibu zose tugenderaho enye zizwi mu ahlu sunnah wal jamaa nuko ibirenge birozwa ntabwo bihanagurwa abazanye ibyo guhanagura ibirenge ni madhhabu shi'a na bashia nibo babizanye kandi hadhal madhhab ghayr mu'tamad shar'an iyi madhhabu ntabwo ibaho mu idini yo kuvanga madhhabu y'abashia ntaho biri tuvuga koza ibirenge ni nacyo dukura ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kubera yuko Mwenyezi Mungu muri Qur'an ubwo aratwibwira ngo waghsilu aratubwira ngo wa arjulakum nibirenge bo bakavuga ngo iyi wawu ni wawu y'icyungo ngo kubera ko Imana yavuze ngo muhanagure imitwe nibirenge no kuvuga ngo nibirenge ngo bita bihanagurwa kubera ko hatongiye kuvugwa kugira gute koza tukabasubiza duti iyo tugiye mu bitabo by'icyarabu tukajya nko muri lisanul arab nibindi bitabo byagiye byandikwa mu rurimi rw'icyarabu byagiye byandikwa n'abamenyi nka ibn malik ariyo alfiya ya ibn malik yavuze kuri hurufu al-atf kunyuguti z'icyungo ashyiramo wawu wawu ishobora gukora mu cyarabu nk'icyungo yunga ibintu bigera kuri bibiri usomye igitabo sharh ibn aqil ari gusobanura alfiya ibn malik agasobanura kuri wawu agaragaza ko wawu ifite ubwoko butandukanye mu rurimi rw'icyarabu dufite wawu yitwa istinafiya tukagira wawu haliya tukagira wawu al-qasam tukagira wawu al-atf wawu ifite ibice byinshi ikoreshwa mu cyarabu ntabwo ari atf gusa yonyine yo kunga Mwenyezi Mungu ashobora kuvuga wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ariko ikigamijwe atari uko ngo nibirenge bihanagurwa la ahubwo iyi wawu ni wawu ifata ibirenge ikabihuza n'iki n'ibyavuzwe mbere ibyavuzwe mbere n'ibihe n'uburanga kugoza n'amaboko kuyoza wakadhalika n'ibirenge birozwa aba bano bakongera bakavuga bati la ngo kubera yuko no muyindi qiraa basoma ngo wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum bakabona ko rwose bihwanye ijana ku ijana tukabwira ati ntabwo ari uko bimeze yewe niyo gusobanukirwa Qur'an bikugoye dusubira muri sunna z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muze dusome sunna haramutse hari umuntu watuzanira hadith iyo ariyo yose nishaka ibe hadith iri dhaif itari ukuri irwaye hadith nishaka ibe mawdu' y'igihimbano yo kubeshyera mutume ntagira uyizana igaragaza ngo intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yigeze ihanagura ibirenge iri gutawaza ariko iba ari hadith iri mawdu' nitwanayemera kubera ko mawdu' ntabwo iba hadith الكذب المختلق المصنوع شر الضعيف الموضوع حديث افتن بارك أنه يامبر كرشزيني حديث يبي موضوع يو يبار يتشن يوم يكو بيشرا متومي ويزان يلي موضوع نتكو يامير عليكو ويزان يلي ضعيف كو حديث شو أكوار ضعيف عليك كباوين دي شبرا كريبغا افتوين دبوليو يا جراء اعتضادات نبين دي أبا من يباجي يبا غرقز عليكو نونو هجيروزان حديث igaragaza ko mutume yahanaguye ibirenge ari gutawaza ntayo wabona mutume yigeze guhanagura kuri khof turi kumwe yigeze no guhanagura kuri jawrabain yahanaguye ku bintu yambaraga bimeze nk'amasogisi ama guhanagura ku birenge ku mubiri ntaho biri mu gutawaza walidhalik madhhab ya mutume mu gutawaza ibirenge yarabyozaga ni nayo madhhab y'abasahaba bose bawozaga ibirenge ibiro byo guhanagura ibirenge ntaho biri ukadhalika rero ibirenge birozwa hanyuma iyo umuntu yoza ibirenge mu byo agomba kwitondera ni inyuma kudutsitsino wabyo wakoze udutsitsino ukamenya ko amazi yageze inyuma neza dore ko irimo Imana muri hadith itubwira iti wailun lil a'qab minan nar hadith yakiri na Abu Hurayra na Aisha na Abdullah ibn Amr ibn al-As kabri hadith iri muri Bukhari na Muslim
intumwa sallallahu alayhi wasallam igaragaza yuko hari icyobo kiri mu muro wa jahannam kizashyirwamo babandi batozaga neza ibirenge byabo inyuma yaho bari kubyoza bari gutawaza bagasiga hari amazi atageze walidhalika koza ikirenge ni itegeko ntabwo ugomba kugisiga kugeza kutumba ngo natwe ukatwoza neza no mu hagati y'amano ukameramo amazi akinjiramo neza ibyo rero ni ibintu bigera kuri bine by'itegeko iyo umuntu ari gutawaza agomba gukora mu somo ryacu ry'ubutaha rya gatanu inshallah nibwo tuzahereye hamwe cy'agatanu n'icy'agatandatu aricyo at-tartib wal muwalat nitubivaho nibwo tuzakomeza tugenda tureba andi mategeko ajyanye ni sala inshallah tabaraka wa ta'ala wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.